musozi w'i Karumeli bahanuzi babayari bifata ku munwa bayari ni bayari yari yaranze kumva Eliya hamagara Uwiteka umuriro uramanuka dufite imana itari bayari dufite imana itari dagoni dufite imana itari nyabingi niyo kwizerwa iyo niyo mana nyamana yiyeretse Eliya ku musozi w'i Karumeli bahanuzi babayari bifata ku munwa bayari ni bayari yari yaranze kumva Eliya hamagara Uwiteka umuriro uramanuka yiyeretse Eliya ku musozi w'i Karumeli bahanuzi babayari bifata ku munwa bayari ni bayari yari yaranze kumva Eliya hamagara Uwiteka umuriro uramanuka Imana yacu yumva gusenga Paulo na Sila ubwo bari mu nzu y'imbohe buzuzwa umwuka wera barasenga imiryango ya gereza yose irafunguka yiyeretse Eliya ku musozi w'i Karumeli bahanuzi babayari bifata ku munwa bayari ni bayari yari yaranze kumva Eliya hamagara Uwiteka umuriro uramanuka yiyeretse Eliya ku musozi w'i Karumeli bahanuzi babayari bifata ku munwa bayari ni bayari yari yaranze kumva Eliya hamagara Uwiteka umuriro uramanuka Ibibazo byawe nubona bikurenze n'imiryango yagutereranye izere imana Eliya yasenze izabisobanura bakwibazeho cyane yiyeretse Eliya ku musozi w'i Karumeli bahanuzi babayari bifata ku munwa bayari ni bayari yari yaranze kumva Eliya hamagara Uwiteka umuriro uramanuka yiyeretse Eliya ku musozi w'i Karumeli bahanuzi babayari bifata ku munwa bayari ni bayari yari yaranze kumva Eliya hamagara Uwiteka umuriro uramanuka yiyeretse Eliya ku musozi w'i Karumeli bahanuzi babayari bifata ku munwa bayari ni bayari yari yaranze kumva Eliya hamagara Uwiteka umuriro uramanuka